Nongeye kubasuhuza bavandimwe, mbashimira Imana yanjye iteka mwebwe abakunzi b'ikiganiro inzira y'umusaraba, mwarushijeho kubana natwe mu minsi yose yashize, na n'ubu ngubu muracyari kumwe natwe tugendana namwe. Imana y'amahoro iracyadutije ubugingo, iracyadutije kuyivugira kugeza igihe cyose tuzavira hano mu isi. Turabashimira ko mubasha gukurikira iki kiganiro, Imana nibaha umugisha. Turanezerewe mu mitima yacu, nizere ko namwe munezerewe, kubera ko twishimira ko umwami Yesu agiye kuvukira bushya muri twebwe, agiye kuvukira mu mitima yacu yari iguye imyuma, agiye kuvukira mu mitima yari yuzuye ibyaha, kugira ngo twongere duhinduke rwose tugize imitima mishya kandi tugire kuyikorera kwayo gukwiriye. Bantu b'Imana rero, ndashima Imana yanjye kandi ndanezerewe cyane ku bwanyu. Murushaho kwishimira iby'iri jambo tugiye kwigana uyu munsi wa none. Twahisemo kugira ngo tubanze twige ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, uburyo yaje kuvukira mu isi akaba umucunguzi wa bose, agakiza k'Abisiraheli. Turavuga Yesu Kristo wabambwe, turavuga Yesu Kristo wigize umuntu akavukira mu isi. Uyu munsi wa none mbifuriza Noheli nziza, kugira ngo mwese avukira mu mitima yanyu, aho utagendaga neza uhamwereke, kugira ngo arusheho kugushoboza uyu munsi wa none urushaho kwishimira umunsi mukuru, ariko wishimira ko Kristo ari muri wowe. Amahoro y'Imana rero arushaho kugwira muri mwebwe, umugisha Imana itanga wabumva ijambo ryayo urushaho kugwira muri mwebwe, kandi ndabashimira Imana yanjye iteka uko mbibutse. Njya mbasabira mwebwe mwese mubasha gukurikira ubutumwa, ari mwe mu gukurikira kuri interinete, ari mwe mu gukurikira mu buryo bwose kuri WhatsApp, Imana izabaho umugisha kandi bakomereza amaboko. Ni ukuri murushaho kubana natwe muri uno mwanya, tubane maso, dushime Imana yacu iteka yuko ari igiturinda, ariyo yaduhaye Noheli nziza n'umwaka mushya mugiye gutangira. Gusa muzirikane yuko uko mutangira umwaka, ariko murushaho gushaka imbaraga ku Uwiteka zizabakingira muri uwo mwaka, kuko uwo mwaka uba uhishe byinshi, uba uhishe ibyago, uba uhishemo ibyiza, ariko mujye mushaka imbaraga z'Imana zizabakingira muri iyo minsi, niba mibi cyangwa myiza, kugira ngo murusheho kwibera mu rwihisho rw'Uwiteka. Reka dutangire dushima Imana iteka yacu iturinda. Yesu Kristo mucunguzi wacu, turashimye yuko muturindira muri ino si mbi, kandi ukadufasha mu bumana bwawe, ukabasha kuturinda abanzi, ukabasha kuturinda indwara zahitana ubuzima bwacu, ukabasha kuturinda ibyago byakwangiriza imitima yacu igihe bitubayeho, ukadukingira mwami. Izina ryawe nirishimwe. Dushima yuko ari wowe uturinda amanywa na nijoro, iyo turyamye dusinziriye wowe ntuhunikira habe na mba. Izina ryawe niryubahwe Data. Ariko abana bawe turi abanyabyaha. Uyu mwanya wa none turiteguye kugira ngo ubwo uvukira muri twebwe, ubwo uza muri twebwe, tukabyibuka yuko waje mu isi uje gukora umugambi wawe wari ukuzanye uturutse mu ijuru. Mwami Imana yacu, ndakwinginze kugira ngo urusheho kweza imitima yacu, kugira ngo urusheho mwami kuyitunganya by'ukuri, kugira ngo tugukorere bikwiriye mwami. Turakwiyeretse, turakwereka imiryango yacu, turakwereka igihugu cyacu, turakwereka abagituye bose, abakuru b'igihugu ndetse n'abayoborwa twese, kugira ngo mwami urusheho kuvukira mu mitima yacu. Twibuke yuko ari wowe mwami w'abami, twibuke yuko ari wowe ushoboye byose. Urakoze Yesu, urakoze kumva gusenga kwacu. Ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo umwami wacu bisabye nizeye, amen. Reka twihuse dusome amagambo ari mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice 23 byaho. Tuze gusoma aho ngaho kugira ngo twumve icyo Imana itubwira, kandi turaza no kongera gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ndetse tuze no gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, kugira ngo twumve iyo nkuru nziza ya Yesu Kristo. Yeremiya ahanura iby'uwitwa Shami. Uwiteka aravuga ngo, abungeri barimbura kandi batatanya intama zo mu rwuri rwanjye, bazabona ishyano. Nicyo gituma Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga igaya abungeri baragira ubwoko bwanjye itya iti, mwatatanije umukumbi w'abantu banjye, murabirukana kandi ntimwabasuraga. Dore ngiye kubitura ibibi by'ibyo mwakoze, niko Uwiteka avuga, kandi nzakoranya abasigaye b'umukumbi wanjye mbakure mu bihugu byose aho nabatatanirije. Nzabagarura
mu biraro byabo, bazabyara bororoke, kandi nzabaha abungeri bo kubaragira, ntibazongera gutinya cyangwa guhagarika umutima ukundi, kandi ntawe uzazimira muri bo, niko Uwiteka avuga. Dore iminsi izaza ubwo nzumburira Dawidi ishami rikiranuka, azima abe umwami kandi akorane ubwenge, azasohoza imanza zitabera no gukiranuka mu gihugu, niko Uwiteka avuga. Mu gihe cye Yuda azakizwa kandi Isiraheli azaba amahoro. Iri ni ryo zina rya shami rizitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Uwiteka aravuga ati, dore iminsi izaza ntibazasubira kurahira bati, ndahiye Uwiteka uhoraho wavanye Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, ahubwo bati, ndahiye Uwiteka uhoraho wazamuye urubyaro rw'inzu ya Isirayeli akaruzana aruvanye mu gihugu cy'ikasikasi no mu bihugu byose aho nari narabatatanirije. Ngaya magambo rero twasomaga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igihe yahanuraga iby'uwitwa Shami. Uwo Shami nta wundi ni Yesu Kristo, niwe wa mwana w'Imana wagombaga kuzaza kutuvukira. Ariko twihuse cyane dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya kugira ngo twumve na Yesaya ibyo yahanuye mu bice byaho 7. Yesaya igihe yahanuraga iby'umwari uzabyara Emmanuel, ibice byaho 7 duhere ku murongo wa 10. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesaya ahanura umwari uzabyara Emmanuel. Uwiteka yongera kubwira Ahazi ati, saba Uwiteka Imana yawe ikimenyetso, usabe ikikuzimu cyangwa icyo hejuru mu kirere. Ariko Ahazi aravuga ati, ntacyo nsaba, singiye kugerageza Uwiteka. Yesaya aravuga ati, nimwumve yemwe mwa muryango wa Dawidi mwe, murushya abantu mukabona bihoreye, none murashaka no kurushya Imana yanjye nayo. Nicyo kizatuma Uwiteka ubwe ari we uzabihera ikimenyetso. Dore umwari azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu, amwite izina Emmanuel. Amata n'ubuki nibyo bizamutunga kugeza aho azamenyera ubwenge bwo kwanga ibibi agakunda ibyiza. Kuko uwo mwana ataramenya ubwenge bwo kwanga ibibi ngo akunde ibyiza, igihugu cyabo bami bombi bazinutswe kizatabwa. Wowe n'abantu bawe n'inzu ya so Uwiteka azabateza iminsi mibi itigeze kubaho, uhereye umunsi Abefurayimu batanye n'Abayuda, niko guterwa n'umwami wa Ashuri. Mwumva ayo magambo rero Yesaya yahanuraga mu gihe umwami Ahazi ari we wari uyoboye ubwoko bw'Isiraheli. Ariko bantu b'Imana, aya magambo yahanuye uburyo yavugaga ngo barusha abantu, ngo bakabihorera, ngo none ngo barashaka no kurusha Imana ye. Igihe yababwiraga igihe Uwiteka azabihera ikimenyetso, arababwira ku murongo waho wa 13 aravuga ngo, Yesaya aravuga ati, nimwumve yemwe mwa muryango wa Dawidi mwe, murusha abantu mukabona bihoreye, none murashaka no kurusha Imana yanjye nayo. Ku murongo wa 14 aravuga ngo, nicyo kizatuma Uwiteka ubwe ari we uzabihera ikimenyetso. Dore umwari azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu, amwite izina Emmanuel. Hanyuma ku murongo wa 15 nimwiyumvire ibizatunga uwo mwana witwa Emmanuel. Amata n'ubuki nibyo bizamutunga kugeza aho azamenyera ubwenge bwo kwanga ibibi agakunda ibyiza. Kuko uwo mwana ataramenya ubwenge bwo kwanga ibibi ngo akunde ibyiza, igihugu cyabo bami bombi wazinutswe kizatabwa. Ngibyo rero, kandi mubyibuke neza ko no mu butumwa bwiza Yesu yakomeje kuragizwa ubuki, akomezwa no kuragizwa amata. Ngo ibi byatunze Yesu mu minsi ye kugeza igihe yamenyeye ubwenge bwo kwanga ikibi akacyanga urunuka. Ngibyo ibyo Yesaya yari yarahanuye ku mwari uzabyara Emmanuel. Hanyuma iyo dusomye mu butumwa bwiza nk'uko twabivuze bwa Luka
bice byaho. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Turaza kumanza twahera ku gice cyaho cya mbere kugira ngo twumve uburyo Imana yasezeranije Mariya, uburyo yabonekeye Mariya ibiciye mu marayika wayo Gaburiyeli aza kubonekera Mariya, aza kumwihera cya kimenyetso. Nk'uko Yesaya yabihanuye aravuga ngo iki nicyo kimenyetso y'uko umwari uzasama inda uzabyara uyu mwana azamwita Emmanuel. Mu bice byaho bya mbere, reka dusome mu gice cya mbere twumve icyo ubutumwa bwiza bubivugaho. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere murongo wa 26 baratubwira ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo Gaburiyeli abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yozefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari ari aramubwira ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'Isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga z'Isumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru, witwaga ingumba, none uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Mariya aramubwira ati, dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere uko uvuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Mwumvishe amakuru uburyo wa mwari yaje guhabwa ikimenyetso bantu b'Imana. Ariko muri buno butumwa bwa Mariya abantu b'Imana harimo ikintu cyo kwiga cyane kuri twebwe dutegereza amasezerano twahawe, ku bakobwa mubwirwa ibintu, ndetse no kuri Yozefu nawe naho hari icyigisho ku basore babwirwa ibintu bitandukanye biturutse ku mwami Imana. Hanyuma ngo mu kwezi ngo kwa gatandatu ngo marayika Gaburiyeli ngatumwa n'Imana mu mudugudu witwa Galilaya witwa Nazareti. Tubyibukiranye ko uyu marayika Gaburiyeli ni marayika ukomeye cyane watumwaga n'Imana, kuko kuri buno butumwa bukomeye cyane murimo murabona ko ari we wari uzanye ubu butumwa, aje kubwira Mariya yuko ari we uzabyara umwana Yezu. Hanyuma ngo ku mwari Mariya wari warasabwe n'umugabo nyine witwaga Yozefu, ngo umugabo Yozefu yari uwo mu nzu ya Dawidi. Niyo mpamvu mubyibuke neza yuko shami wo mu muryango wa Dawidi, nguyu rero aho yakomokaga ni kuri Yozefu. Ngo izina ry'uwo mwari ngo waje kubwirwa ayo magambo yitwaga Mariya nk'uko mubizi. Ngo amusanga aho yari ari, ngo aramubwira ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Umva indamutso cyangwa se indamukanyo yamusuhuje. Ngo ariko we ngahagarika umutima cyane w'iryo jambo. Iryo jambo ryamuteye guhagarika umutima, aribaza ni kubera iki nsuhuzwa ntya, ngo ni amahoro uhiriwe, ngo umwami Imana ngo iri kumwe nawe. Aratangara cyane. Ngo ariko marayika ngo aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana. Ngo witinya Mariya kuko uhiriwe ku Mana, ngo kandi dore uzasama inda uzabyara umwana w'umuhungu, uzamwite Yezu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'Isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Murimo murumva ayo magambo rero ayo yamubwiye. Umukobwa arasabwe, ni fiance w'undi musore, ariko arimo arabwirwa amagambo na marayika ngo witinya, ngo dore uzasama inda uzabyara umuhungu, uzamwite Yezu.
arimo arahabwa kondisiyo zose, uzabyara umuhungu, ndetse n'izina ye si we waryihimbiye, ahubwo yararihawe ngo azite umwana Yesu. Yesu rero uwo nguwo bavugaga mwari bazamwita, bamuvugaho ibintu bikomeye, baravanga ngo azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe z'ubwami. Urumva rero yari arimo abwirwa ibintu byinshi, arimo arabwirwa umwana azaba umwami, umwana uzamwite Yesu, ngo kandi ngo iyo ntebe y'ubwami ngo izaba ari iya sekuruza Dawidi, ngo azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Yabwiwe amagambo akomeye bantu b'Imana. Ibaze ko uri mu isi ukabwirwa ayo magambo ameze atyo, aratangara. Abantu b'iki gihe ubabwiye ayo magambo ahubwo bakwishimira hejuru, nta kumanza bamenya ngo niki gitumye duhanurirwa gutya, niki gitumye wenda duhanurirwa ibitangaza bikomeye gutya. Ngo ariko Mariya ngabaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Urumva se yagize amakenga, aravuga ngo ese ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Hanyuma marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma wera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Aha ngo umwuka wera ngo azamuzaho, ahita asobanurirwa izo zose, ngo umwuka wera azamuzaho n'imbaraga z'isumba byose ngo zizamukingiriza, ngo nicyo kizatuma ngo uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Yesu Kristo nguwo umwana w'Imana waje kuducungura. Ngo kandi ngo dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru, uwitwa ingumba, none uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu. Abantu b'Imana rero impamvu basizemo Elizabeti uyu mugore yari afite ikibazo cyo kuba ari ingumba, umugore wa Zakariya. Hanyuma Zakariya uwo nguwo yari umutambyi w'Imana, kandi bari bageze mu zabukuru batarabyara. Ariko umwana yabyaye, impamvu marayika yamumubwiyeho nawe, umwana yabyaye yari afite isezerano. Uwo mwana Imana yari yarasezeranije abantu b'Imana ko mbere y'uko umunsi w'imperuka uba, muri iyo minsi mbere y'uko uwo munsi uba, Imana ngo izaboherereza umuhanuzi Eliya. Muzasome mu gitabo cy'umuhanuzi Maraki mu bice byaho bigera kuri 3, muzahasanga uburyo Imana yabivuze ngo izabohereza umuhanuzi Eliya mu minsi y'imperuka itaraba. Ibyo zose rero yavugaga ko ari ukugira ngo uyu Eliya yavuze azaza abanza b'integuza ya Yesu Kristo. Hanyuma muzakomeze musome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu bice bya 17, mukomeze muzasoma mwumva uburyo abigishwa babajije Yesu ngo kubera iki ngo abanditsi bavuga ngo Eliya akwiye kubanza kuza. Muzahita mubimenya neza. Yesu azabasobanurira ngo niko kakwiye kubanza kuza, ngo ariko yaraje ntibamumenya. Eliya waje ni uyu nguyu Elizabeti yari atwite nguwo, kandi Eliya yari yaragiye mu ijuru adapfuye, ariko nawe yaje mu buryo bw'isezerano. Elizabeti aramutwita, bamwita Yohana. Ngo Eliya rero niwe Yohana umubatiza yaje kuba integuza ya Yesu Kristo. Hanyuma murabyumvise ako kantu nako mukamenye. Ngo hanyuma ngo Mariya ngo aramubwira ati, dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere uko uvuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Mariya aramubwiye ati, dore ndi umuja w'umwami Imana, ngo bimbere uko uvuze. Abantu b'Imana mwiga aha hantu mwa bakobwa mwe, Imana ishobora kugusezeranya ikakubwira ati, nzaguha umwana wenda w'umuhungu cyangwa umwana w'umugisha. Hanyuma ufite fiance wawe ukavuga ngo Imana yampaye Imana yampaye isezerano ry'umwana, ugahita wiyegereza sheri wawe mukaryamana mukica isezerano. Abantu b'Imana ndababwiza ukuri, Imana nigusezeranya ikintu uzarindire ku munsi wayo, kubera ko niwikururira ibyago mbere y'uko uwo munsi uba bizakubera bibi cyane. Ahubwo uzarushaho kwitondera ibyo wasezeranije. Iyo Mariya aza kubwira Yosefu ati, Yosefu umugabo wanjye, cyangwa se akamubwira ati, sheri wanjye, Imana yansezeranyije ibi, yambwiye ko nzabyara umwana gutya, nzamwita gutya na gutya, ariko reka twiryamanire ntacyo bitwaye. Icyo gihe murumva ibyari kuba abantu b'Imana. Namwe mukuremo isomo hano ryo kuba bari bitondera isezerano ry'umwami Imana, ryo kuba abasore bitondera isezerano ry'umwami Imana. Nguwo umumama wahanuriwe ko azabyara umwami Yesu.
reka tuvuge kuvuka kwa Yesu twegereza mu musozo, kugira ngo turusheho kwishimira Kristo wavukiye muri twebwe, ari we ntama y'Imana ikiza ibyaha by'abantu. Reka tuvuge mu butumwa bwiza bwa Luka uko bwanditswe na Luka mu bice byaho bibiri. Ku mutwe w'amagambo aratubwira ngo kuvuka kwa Yesu, ngo nuko muri iyo minsi itegeko riva kwa Kayizari Augusto ngo abo mu bihugu byose bandikwe. Uku niko kwandikwa kwa mbere kwabayeho. Kureniyo ategeka Isiriya. Bose bajya kwiyandikisha, umuntu wese ajya mu mudugudu w'iwabo. Yosefu nawe ava i Galilaya mu mudugudu w'i Nazareti ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwa i Betelehemu, kuko yari uwo mu nzu ya Dawidi no mu muryango we. Ajya kwiyandikishanya na Mariya, uwo yasabye wari utwite. Bakiriyo igihe cye cyo kubyara kirasohora, abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka nk'uko bari babuze umwanya mu icumbi. Murongo wa munani uratubwira ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza avukiye mu murwa wa Dawidi, uzaba Kristo umwami. Iki nicyo kiri bubabere ikimenyetso, nuko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja, aryamishijwe mu muvure w'inka. Muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo, zisingiza Imana ziti, mu ijuru icyubahiro kibe icy'Imana, no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravuga bati, nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo, ibyo umwami Imana itumenyesheje. Bagenda bihuta, basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Babibonye babatekerereza iby'uwo mwana nk'uko babibwiwe. Ababumvise bose batangazwa n'ibyo abungeri bababwiye. Ariko Mariya abika ayo magambo yose mu mutima we, akajya ayatekereza. Maze abungeri basubirayo bahimbaza bashima Imana ku byo bumvise byose no ku byo babonye nk'uko babibwiwe. Imana ishimwe cyane. Mwumvishe uburyo Yesu yavutse, bantu b'Imana, ngo Yosefu yari ari mu mudugudu w'iwabo witwaga Galilaya, aho ngaho ava i Galilaya mu mudugudu witwaga Nazareti. Sinzi uko twabivuga, niba Galilaya ari umurenge cyangwa ari akagari, ariko umudugudu wo witwaga Nazareti. Ngo ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwaga i Betelehemu. Ngo yahise ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwaga i Betelehemu. Aho niho Yosefu yari aturuka, niho yari akomoka. Rero bagiye aho ngaho ngo bajya kwiyandikisha we n'umugore we, kuko umwami wo kuri icyo gihe witwaga Kayizari Augusto yari ategetse abantu be kwiyandikisha, abantu bo mu bihugu bye byose, kugira ngo biyandikishe cyangwa se bibaruze. Hanyuma we ngo baragenda bajya kwiyandikisha, we n'umugore we n'umusheri we bari bafitanye urukundo rukomeye cyane, kuko mubisomye neza ibi ni ibintu bikomeye, kugira ngo uhure n'ikigeragezo ubone sheri wawe aratwite, utaramuteye inda, udafite ihumure rituruka ku Mana. Ndabizi neza ntabwo wamenya ibyabaye, ahubwo wakorera mu mubiri. Ariko na Yosefu yari umuntu w'Imana, yaramenye ibyabaye. Hanyuma ngo bajya kwiyandikisha, ngo ariko bagezeyo, ngo iminsi yo kubyara kwa Mariya yari yegereje, ngo barabyara. Ngo Yesu Kristo bamufubika mu myenda y'impinja. Ngo ariko icyabaye, niba ukurikije usomye ibi bintu, kubera ko abantu bose bari bagiye kwiyandikisha, buriya ngo amacumbi yari yashize, ngo ahantu hose hari huzuye, nta hantu ho gucumbika.
ariko ibyo byose byari ku gitangaza cy'Imana kugira ngo Yesu Kristo avukire mu muvure w'inka, kugira ngo atavukira ahantu hakomeye bakazajya bavuga ko Yesu aramwa cyangwa se yavukiye ahantu hakomeye, akwiye kuramywa n'abantu bakomeye. Ariko impamvu yavukiye mu muvure ko ari kugira ngo natwe twese twicishije bugufi mu miryango yoroheje twumve ko natwe ari umwami wacu. Yavukiye mu muvure. Ndatekereza ko mwebwe mutavukira mu mivure, muvukira kwa muganga, muvukira ahantu heza, ariko yavukiye mu muvure w'inka. Murumva niho bamuryamishije aho hantu mu kiraro cy'inka. Ni ahantu rero wowe ubwawe uharyamye ubu ngubu byagutangaza cyane, kwari ukugira ngo rero icyubahiro cy'abantu bazashaka kwiha bavuge ngo twebwe abakomeye ni twebwe yavukiye mu bakomeye. Oya, yavukiye mu boroheje. Twese rero ni umwami wacu. Ngo hanyuma ngavukira mu muvure aho ngaho, ngo ariko muri icyo gihe ngo hari abungeri, ngo abo bungeri ngo bararaga ku gikumba, ngo bahindana kurinda ngo imikumbi wabo. Ngo ariko ngo marayika w'umwami Imana ngo arababonekera cyangwa se abahagarara iruhande, ubwiza bw'Imana burabagirana bubagota impande zose. Marayika rero yarababwiye ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero. Nanjye nibwo butumwa bwiza mbabwira bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi, uzaba Kristo umwami Imana. Dushaka twanagarukiriza aho ngaho, uzaba Kristo umwami Imana. Nguwo umukiza rero watuvukiye kuri uyu munsi. Nimwishime. Kristo bisobanura ngo uwasizwe. Nguwo wasizwe rero umwami Imana yatwohereje kugira ngo adukize ibyaha, kugira ngo arusheho kudufasha. Murusheho kuryoherwa n'ubu butumwa, kandi mwishimire umunsi mukuru mutegura Kristo kaza agapfa ku byaha byanyu byabananiye. Umubwire ati tsikamire iki cyaha, gitsikamire, kuko ndashaka kukwiha wese. Ndabashimiye rero mwebwe abakunzi b'ikiganiro Inzira y'Umusaraba. Imana ibampere umugisha kandi ikomeze ibarinde, izabambutse muri urya mwaka, ibereke ibyo mukwiye kwirinda n'ibyo mukwiye gukurikiza kugira ngo mubeho mu rwihisho rw'Uwiteka Imana isumba byose. Imana ibahe umugisha n'umunsi mwiza, mukomeze kugira Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Amen.